sikovya mutesi ni umunyamakuru ukora inkuru za politike akaba yarinjiye mu mwuga w'itangazamakuru mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda sikovya mutesi yanga akarengane agakunda ubwisanzure sikovya mutesi kandi avuga ko ikintu cyonyine umugabo yakora we akaba atagishobora ari ugutera inda ya mutesi yakoze ibikorwa byinshi ashimwa n'abatari bake abandi bakamwibazaho hari abamunenga nta gushidikanya ko ari umuntu udasanzwe kandi afite byinshi ushaka kwiga yakwigiraho bimwe mu binyamakuru yakozeho twavuga bndbfm flash tv na rwa rwagasabo ikinyamakuru yatangije ku giti cye aya ni amahame cumi n'atanu ahindura ubuzima iya mutesesikovya ihame rya mbere ni korigena igenamigambi ihame rya kabiri ni ba mutima w'urugo ihame rya gatatu ni irinde kuba umutwaro ku bandi ihame rya kanini ni umupolisi wawe ihame rya gatanu ni igisha umuntu ikibi ni cyiza amahitamo ihame rya gatandatu ni emera kunengwa ihame rya karindwi ni wivogera uburenganzira bwa muntu ihame rya munani ni akazi gakora n'ubunyamwuga ihame rya cyenda ni bibiriya yagufasha kubaho neza ihame rya cumi ni kwiga ni ukwigana ihame rya cumi na rimwe kurikire umuhamagaro wawe ihame rya cumi na kabiri ntugatinya abanyabyaha ihame rya cumi na gatatu ni ba uwa mbere mu byo ukora ihame rya cumi na kane ni kora ibishoboka byose ihame rya cumi na gatanu ni yo mu rugo biri gupfa no ku kazi birapfa mwakoze cyane gukurikira amahame cumi n'atanu ahindura ubuzima ya sikovu ya mutesi